Ndagusuje mwene data we dufatanyije gucungurwa muri Kristo Yesu. Nongeye kwifuza ko uyu mwanya twongera kuganira tukareba ikintu cy'ingenzi mu Bukristo, mu bwami bw'Imana, ari cyo gusoma ijambo ry'Imana. Ni gute nasoma ijambo ry'Imana nkakuramo message y'ukuri? Niba hari ikintu wigeze wumva mu Bukristo bwawe, hari ikintu kibura cyangwa se ukumva ufite gucika intege, kumva uribaza ibintu bidashoboka, ukumva urugendo rw'ubwami bw'Imana rumeze nk'urugendo rudashoboka, menya ko nta kindi cyabuze, ntago wabuze ikindi kintu gikomeye, wabuze ijambo ry'Imana ry'ukuri mu buzima bwawe. Ni gute wasoma ijambo ry'Imana ariko ugakuramo message y'ukuri? Paulo tubona ko atubwira ikintu gikomeye, aratubwira ngo mu minsi y'imperuka, iyo urebye muri Timoteyo wa 2 ibice 4 umurongo wa 3 haravuga ngo kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo. Bishatse kuvuga ko ikintu gikomeye Satani azateza abantu kugira ngo akureho ububyutse, akureho izindi mbaraga, azateza ikintu cyitwa inyigisho z'ibinyoma. Ni gute Satani abona ko kumenya ukuri ari ikibazo mu bwami bw'Imana? Ndagira ngo rero aka kanya gato tugiye gufata wongere gutekereza ko ese ni gute nshobora gusoma ijambo ry'Imana ariko nkaza gukuramo message y'ukuri kandi nasomye ijambo ry'Imana. Ntago ari uko abantu benshi batazasoma ijambo ry'Imana, nta nubwo ari uko Bibiliya izahagarikwa mu rusengero cyangwa se ahandi, ahubwo ikibazo gikomeye ni uko abantu bazasoma Bibiliya bagakuramo message itari y'ukuri. Message y'ukuri rero Yesu yaravuze ngo iyo message y'ukuri umuntu abashije kuyimenya nibasha kubatura ubuzima bwe, nibasha kububohora. Ndagira ngo rero aka kanya mu minota mike wongere gutekereza se ni gute nasoma Bibiliya ariko nkaba nzi ko nkuyemo message y'ukuri, cyangwa nasoma Bibiliya mu buhe buryo ariko nkaza gukuramo message y'ukuri. Reka turebe ubundi ese ijambo ry'Imana ubundi rigamije iki? Mbere na mbere turebe ni gute ijambo ry'Imana, ni inkomoko yaryo, rigamije iki, ibyanditswe bigamije iki. Ndagira ngo usome hano muri Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo wa 14, umurongo wa 14 kugera ku murongo wa 17 twareba impamvu ese Bibiliya igamije iki, yaturutse ni kubera iki ngomba gusoma Bibiliya. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo Paulo wandikiraga Timoteyo arimo kumubwira ikintu cy'ingenzi, amubwira ngo ariko weweho ugume mu byo wize ukabyizezwa kuko uzi uwakwigishije. Kugira ngo umuntu amenye message y'ukuri, kugira ngo nsome ijambo ry'Imana ngomba kwigishwa cyangwa se nkasangira ijambo ry'Imana n'abandi bizera. Paulo we aravuga ngo ni abizera ariko bafite umutima uboneye, kubera ko hari benshi bitwa bizera, bita nayo mazina, bavuga ko baterana ariko ntago bafite imitima iboneye, ntibavutse ubwa kabiri. Ngo kandi uzi yuko uhereye kera, Paulo yabwiraga Timoteyo amubwira ngo uzi yuko uhereye kera mu buto bwawe wamenye ibyanditswe byera, ngo bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Nuvuga ngo Paulo icyo ashimira Timoteyo aramubwira ngo ahereye mu buto bwe yamenyaga ibyanditswe byera, ariko ibyo byanditswe byera nta kindi byari bigamije. Byari bigamije kugira ngo bikusanye bize gukuramo agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Bishatse kuvuga ko agakiza umuntu yaba afite atagajijwe nuko yizeye Kristo Yesu, ako ntago ari agakiza. Ngo ibyanditswe byera byose, uhereye kuri imbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi ukageza kuri amena yo mu byahishuwe, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhana gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana aba ashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza. Kubera iki Paulo arimo kubona ko ibyanditswe byera ari byo byonyine bikenewe kugira ngo umuntu w'Imana aba ashyitse? Hari ibintu byinshi umuntu atekereza ko wenda yakora ikintu runaka kugira ngo abe ashyitse imbere y'Imana, ariko mu gusobanukira, mu gusoma ibyanditswe byera byose havamo ikintu gikomeye, byemeza umuntu ibyaha bye, kandi kubera ko ibyo byanditswe byahumetswe n'Imana biramutunganya, byatunganya umuntu bikamuhana gukiranuka.
ijambo ry'Imana ndagira ngo nkwibutse ko ijambo ry'Imana, icyo Imana yavuze cyose cyahamyaga Kristo Yesu. Tubona ko Kristo Yesu niwe waremye byose, ariko ni nawe byaremewe. Imana rero ikivuga cyose mu bwami bw'Imana ikivuga kugira ngo gihamye Kristo Yesu. Natinze ndagira ngo wongere gutekereza, ese ni gute, ni iki ngomba kwitaho ndimo gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo nze gukuramo message y'ukuri? Ikintu cya mbere ukwiriye gukora, gusaba Yesu, gusaba Umwuka Wera. Ijambo ry'Imana mu Bakolosai ratubwira ngo Kristo niwe waremye byose, ariko ni nawe byaremewe, niwe ubeshaho byose. Kugira ngo ikintu uzakibone kiri mu mugambi w'Imana ukwiriye kugisaba Yesu, kubera ko yatanze Umwuka we kugira ngo agisohoze. Niba nkeneye gusoma ijambo ry'Imana nkumva ko ari ingenzi, nkaba naribajije ko ari iby'ingenzi, ikintu cya mbere gikenewe ni uko mbisaba, nkabisaba Imana, nkasaba Imana ngo ngiye gusomera ijambo, hari icyo wagambiriye kugira ngo rimpishurire, ariko ni gute nakuramo ukuri, ukabisaba Yesu. Ikindi cya kabiri ugomba kumenya ko Bibiliya ari ibitabo bitandukanye byanditse mu buryo butandukanye. Twafata urugero, hari igitabo cyanditse nk'urwandiko. Pawulo yandikiye Abefeso, yandikiye Abafilipi, yandikiye Abakolosai, urwo ni urwandiko. Urwandiko rero, urwandiko rugira itangiriro, rugira hagati, rukagira n'umusozo. Uko rero urwandiko rwanditse rutandukanye na Zaburi. Zaburi ni igitabo cy'indirimbo, cy'ibisigo. Ni igitabo umuntu ashobora kuririmba, akamera nk'uririmba igitero cya mbere, kikaba nkakiririmba nishimye, ikindi gitero nkakiririmba mbabaye. Zaburi ni indirimbo. Uko ndibuze gusoma Zaburi nkasoma n'urwandiko biratandukanye, kubera ko ni ibitabo ariko byose byanditse mu buryo butandukanye. Uko ndi bukuremo message rero ntago ari uburyo bumwe, biransaba kuza gusoma ariko nkaba ndi muri mood yo kuririmba. Uko ibyahishuwe byanditse bitandukanye n'itangiriro, kubera ko ibyahishuwe byo ni umuntu wahishuriwe ariko wandikaga. Yesaya ni umuntu wahanuraga. Umuntu wahanuraga rero uburyo aza kugutangira, ashobora gutangira atari buze kumpa itangiriro n'umusozo nk'umuntu watangiye yandika urwandiko. Nkwiriye gusoma Bibiliya menya ko ibitabo byanditse mu buryo butandukanye. Ikindi cya gatatu nkwiriye kwitaho ni umutima w'Imana. Ni byiza gusoma ijambo ry'Imana, ariko nkaza gusoza nanone nkuramo umutima w'Imana. Umutima w'Imana rero tuzi kamere y'Imana. Kenshi Yesu yagiye abwira Abafarisayo, arababwira ngo ntago bamenye uwo ndiwe, ntitwamenye umutima w'Imana. Nkwiriye gusoma Bibiliya kugira ngo nkuremo message y'ukuri, ariko nkasoma nkuramo umutima w'Imana. Ikindi cya mbere nkwiriye kwitaho soma ijambo ry'Imana, nkwiriye kwitaho ko ngomba gufata uduce duto nkagerageza kuduhuza. Iyo umuntu arimo kubaga itungo runaka, itungo ntago afata byose ngo abagire rimwe, afata umutwe akawushyira ukwawo, agafata ukuguru akagushyira ukwawo, akaza kumenya ko ibyo bintu bifite ihuriro. Niko n'ijambo ry'Imana rikoze. Ijambo ry'Imana ni udupariti duto turimo inkuru ariko zifite aho zihuriye. Ninza gusoma ijambo ry'Imana ndaza kumenya ko rifite uduce duto ariko ndi buze kugenda mpuza. Ikindi ukwiriye kwitaho usoma ijambo ry'Imana ni ukumenya ko buri verse yose, buri murongo wose ni ugamije gusobanura Kristo, ugamije guhishura Kristo. Iyo dusomye muri Luka ibice 24 umurongo wa 27, Luka ibice 24 24 umurongo wa 27 haratubwira ni igihe Yesu yagendaga ajya mu kirorero ajyanye n'abantu bagiye mu kiroro cya Emawusi. Igihe yari amaze kuzuka arangije atangira kuri Mose. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo atangira kuri Mose no ku bahanuzi bose abasobanurira ibyanditswe byose kuri we. Bishatse kuvuga ngo ibintu byose byanditswe na Mose, ibintu byose byanditswe n'abahanuzi, byose bigamije kuvuga Kristo. 44 iyo usomye 44 aravuga ngo maze ababwira ati aya niyo magambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri nge byose mu mategeko ya Mose
no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Zaburi arimo aratubwira ngo ibyanditswe byose muri Zaburi, ibyanditswe byose na Mose, ibyanditswe byose n'abahanuzi, byose bigamije guhishura Kristo. Ntago ndi buze gufata umwanzuro mu ijambo ry'Imana ntaramara kubona aho icyo cyanditswe gihurira na Kristo. Umwanzuro nza gufata mu ijambo ry'Imana ukwiriye kuba ari umwanzuro uri buze guturuka muko nahuje umurongo na Kristo. Ikindi dukwiriye kwitaho dusoma ijambo ry'Imana gikomeye cyane ni ukumenya ko ibyanditswe byose biruzuzanya, ni complements, kimwe kiri mu kindi. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko ntago icyanditswe runaka kivuguruza ikindi, ahubwo biruzuzanya. Ntago ndi buze gufata agapati kamwe ngo mfate verisi imwe runaka nze kuvuga ngo iyi verisi irampa umwanzuro ntaramara kumenya ko iyi verisi nsomye, uyu murongo nsomye uri muri iki urasobanura iki muri iyi chapitre. Ese iyi chapitre irasobanura iki muri iki gitabo? Ese iki gitabo kirasobanura iki muri iri sezerano? Ese iri sezerano rirasobanura iki muri Bibiliya yose? Kugira ngo nze gufata umwanzuro mu ijambo ry'Imana, ndaza gufata umurongo runaka, nze kumenya ko ufite icyo usobanuye muri chapitre runaka, ufite icyo usobanuye mu gitabo runaka, ariko icyo gitabo gifite icyo gisobanuye mu isezerano runaka. Icyo gitabo ndaza gufata umwanzuro icyo gisobanuye muri Bibiliya yose. Bitandukanye rero nuko umuntu yafata umurongo akaza kuha ubusobanuro, kandi uwo murongo ufite ubusobanuro muri Bibiliya yose. Ndagira ngo dufate urugero rutoya, rw'ukuntu umuntu ashobora gusoma Bibiliya agakuramo message zitandukanye, imwe ari iy'ukuri indi atari iy'ukuri, kandi umuntu abyitegereje agasanga izo message zose akumva zirashyigikira amarangamutima ye, ariko izo message zose zidasobanuye Kristo. Reka turebe Itangiriro 13, ni ahantu hakoreshwa cyane. Itangiriro 13 ni Aburahamu na Loti batandukana. Uzi neza ko iyi nkuru ikunda gukoreshwa cyane, ariko rimwe na rimwe hari igihe ushobora gufata iyi nkuru ukayikuramo ikintu itavuze. Ndagira ngo uze kureba, haravuga ngo Aburahamu avana muri Egiputa n'umugore we n'ibyo byose, na Loti ajyana nawe bajya i Negebu. Aburahamu yari afite ubutunzi bwinshi bw'amatungo n'ifeza, aragenda ava i Negebu agera i Beteli, agera mbere yabanje kubamba ihema rye hagati y'i Beteli na Ayi. Ahari igicaniro yubatse mbere, Aburahamu yambarizayo izina ry'Uwiteka. Ku murongo wa 7 baratubwira ngo habaho intonganya z'abashumba b'inka za Aburahamu n'iza Loti, kandi muri icyo gihe Abanyakanani n'Abaferezi babaga muri icyo gihugu. Aburahamu abwira Loti, he kubaho intonganya kuri nge nawe no ku bashumba bacu, kuko turi abavandimwe. Nuko Loti kuri 11, nuko Loti yihitiramo ikibaya cyose cyo kuri Yorodani ajya birasirazuba baratandukana. Iyi nkuru uze kuyisoma neza, uze kureba, uraza gusanga ko iyo umuntu ahise ayisoma yihuta, iyi nkuru ahita akubwira ngo tandukana na Loti wawe, tandukana na Loti wawe kugira ngo ubone umugisha. Uwo mugisha umuntu akubwiye ugasanga ni umugisha w'ibintu bifatika w'ubutunzi, ariko mu by'ukuri iyo witegereje neza ukicara ugafata agace gato, buri gace ukaza ukagashyira ukwako, ukafata igisobanuro cyako, ukongera ugafata kandi gace, uza gusanga ko Loti na Aburahamu bajya gutandukana. Icyatumye habaho intonganya nuko still n'ubundi bari bamaze kuhabwa uwo mugisha w'ubutunzi. Ariko iyo umuntu afashe iyi pati yihuta, aza guhita avuga ati tandukana na Loti wawe kugira ngo Imana ikugirire neza. Ntago ari ikingi cy'ijambo ry'Imana rishatse kutubwira. Nituza gufata uyu murongo tukamenya ko uyu murongo ufite ubusobanuro, buri murongo ufite ubusobanuro muri Bibiliya yose, turaza gusanga ko Loti atari umuvumo. Turaza gusanga ko Loti hari ahandi mu ijambo ry'Imana baza kutubwira ko Loti yari umukiranutsi. Ni gute umukiranutsi wamwita umuvumo ngo utandukane nawe kandi Imana imwita umukiranutsi? Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko umuntu ashobora gusoma Bibiliya yihuta, iyo Bibiliya wayisoma wihuta ukaza gukuramo umwanzuro w'ikinyoma, kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko
tugomba gukuramo umutima w'Imana tugakuramo Kristo Yesu muri buri byanditswe byose. Nuza gusoma neza ugahuza utwo duce, uraza gusanga ko iri jambo ry'Imana tubwira ko habayeho guhitamo kwa Aburahamu ashingiye ku kwizera, hakaza no kubaho guhitamo kwa Loti ashingiye ku byo abona. Yitegereje ikibaya kinese ahitamo. Impamvu ni iyihe? Nuko nukomeza uzasanga batubwira iherezo rya kwa guhitamo kwa buri mukiranutsi wizeye agahaguruka akava mu gihugu cya gakondo ye agakurikira kwizera, ariko kwizera Aburahamu yakurikiye. Rero mwene data, nongeye gushimira we dufatanyije muri iyi video, ndagusengera nsaba Imana kugira ngo nusoma ijambo ry'Imana uzajye ukuramo Kristo Yesu, ujye ukuramo umutima w'Imana. Ese aguhe umugisha.